igisimu ni iki? Icyo kintu cyo ntacyo nzi. Ntacyo nzi. Gerageza. Ntacyo nzi. Ikinyarwanda ntabwo nyizi neza. Kubera ko niga nyine sexite ajyanye n'ikinyarwanda. Niyo mpamvu nakunda kuyimenya cyane. Ariko uri umunyarwanda? Eh, ndi umunyarwanda. Igisimu? Igisimu ntacyo nzi walayi noneho. Igisimu? Igisimu? Igisimu wenda se ni nk'ibihe bintu mani? Igisimu? Nyine nshaka kumenya igisimu ni igiki. Uzi ko utabona n'ijambo mani ubigenekereza mani. Igisimu ni ubwa mbere mba nyumvishe walayi ntabwo nakubeshye. Sha nabuze n'ikintu nabigenekereza keretse ari igisimu kadi. Igisimu na sinakubeshye pe. Igisimu nakumva wenda ese ni nk'ikizimura? Igisimu? Igisimu ni cya kiboro bubaka bagiye gushyira igiti hejuru bagiye kubaza. Icyo bita igisimu. Igisimu se? Igisimu ni umwobo bacukura wenda bagiye nko guteramo insina cyangwa se guteramo ibitoki cyangwa se guteramo avoka. None se umususu ni iki? Ntacyo nzi nacyo. Umususu? Ni umususumiro nyine. Umususu? Ni nko gususura mbega ugasusura umuntu nyine. Ni nk'igiti. Kimwe bacu bavuga kubita abantu nyine. Umususu? Aho urankomye noneho ndaka. Umususu ku bwanjye ndumva. Ari nko gususumira n'iki n'iki. Umususu? Ni amasosu. Gususura se ni iki? Gususura ibyo birasanzwe, ibyo birazwi. Ibyo gususura no kurongora. Ibintu nk'ibyo ngibyo mbega. Kurya umwana ibintu nk'ibyo ngibyo. Nibyo bita gususura? Nibyo bita gususura cyangwa no gukubita umuntu ukamususura. None se gususura ni iki? Abashyi mu kinyarwanda. Gususura. Gususura wenda ni nko gukora iki se? Ni nko gukora nyine ikintu cyane tu. Ni nko gukora ikintu cyane. Nk'igiki se? Nk'igiki? Wenda ukina nka football tu. Ugacenga abantu. Babyita gususura tu. Gususura ni igisusa. Cyangwa se ikindi kintu nyine kigira. Kivaho ibintu bimeze nk'ibigozi ukuntu. Kwa kuntu uvuna ikiti ugahita umanura gutya hakavaho utuntu tw'utugozi. Uri gususura ni iki ni iki? Kera hari imboga bahingaga bitaga ibisusa. Hari ukuntu wapfaga ukagisusura ukagikuraho twa tuntu tw'inyuma hagasigara utw'imbere arangije ukadukata ukaba ari guteka. Gususura ni nko gususura ibisusa kabisa. Ngayo nguko mwumvise ibisobanuro baduhaye nyuma yo kuzengurutsa mikoro na kamera zacu mu bice bitandukanye. Reka noneho twifashe inkoranyamagambo y'Ikinyarwanda turebera mu isobanuro ry'amagambo tuganiriyeho. Igisimu. Mu nkoranyamagambo y'Ikinyarwanda batubwira ko ari icyobo kirekire kandi kigazuye bamenamo imyanda. Umususu. Umususu ni ubwoba ugira bukubuza gukora ikintu runaka. Buriya niwo bita umususu. Gususura. Gususura ni ugutobora ibisusa. Ibisusa byo ni urubabi rw'uruyuzi byakuze cyane ariko bigitoshye barya nk'imboga. Mbere yuko babiteka rero barabanza bakabisusura. Icyo nicyo bita gususura. Ayo niyo magambo twaganiraho kuri uyu munsi. Ndizera ko ari cyo ubashije gutoramo. Jya ubana natwe twigane Ikinyarwanda. Iki kiganiro cyo nagarukanye nitwa Olivier Tuyisenge.